Ndagusuhuje kandi nkuha n'ikaze. Aha turi i Bumbogo hejuru, turi i Bumbogo hejuru hatandukanye na hahandi hepfo Nyagasozi. Ubwo twazamutse twaje i Bumbogo hejuru, aho bakunze kwita ku murenge, ku isoko, ku kibuga cy'umupira. Turi hafi n'ikibuga cy'umupira hano. Murumva ko ni ahantu hatari kure cyane. Aha ni hahandi rero mu nce z'aho hagiye kunyura kaburimbo. Aha turi ku muhanda mukuru, tugiye kuhakuzanira inzu ihagaze miliyoni 16. Ndagira ngo mutandukanye aha na Nyagasozi nkunda kuvuga. Aha inzu yaho mbese iciriritse, isa nkaho iciriritse, ihagaze miliyoni 16, ariko ziri négociable nanone. Rero epfo hahendutse kuruta ahangaha. Ndagira ngo mu bitandukanye, maze gukora videwo zigera muri enye zerekana izi mari ziri hano hejuru uko zihagaze. Ni inzu turi bubajyaneho ifite imiryango ibiri ushobora guhuza igahinduka umuryango umwe, ariko nini, n'imodoka waza ukayihaparika nta kibazo rwose, kuko yenda kwegera umuhanda mukuru uyu nguyu ari wo principal. Ni ahantu heza. Rero reka tubareke murebe aka kavidewo. Mugize ikibazo cyangwa icyifuzo mwaduhamagara mukatuvugisha. Murakoze, turabashimiye, mugire ibihe byiza.